bajyaga bambwira ko ari ya mbere uretse Dani akwerekana gukorera nshaka kujijinganya televiziyo iri live igasubira inyuma ngo iki reka bakwereke umusa cyangwa ari uyiheruka inzira muke oya oya cyangwa se ongera utere abeta yari oya nibyo nera kandi nera kandi nerekani yego nta kibazo ati niba ari utere ko ni ukuricyo bagukupe baragusubiriza inyuma wowe ibibazo ni ibibazo buretse abanze abeta yari kugiye gutera sawa nga hotel Kaburetse bagusubiriza inyuma urebe uko miyaga. Buretse. Kugira ngo ubyemere. Se baragasubiza inyuma koko? Kesa tari dano uri hari. Nihorire. No sura ubuse ko banitsa amaboko ari. Niba yitse Isibo TV. Basubiza inyuma. No nese ntago urumva ari black. Ikibazo ibyo dushaka ni ukunaga. Ndabona bari barabishyiramo. Barabishyiramo buri ari kubishaka. Tampanya. Ari kuratete. Umuse buretse ubwo baraza kutwereka nyine n'ikiganiro kitarahatangira ubuse ura kwavuye buretse araje akagutsibure singakare yapati nagiye gutera mukanya ndabwira ati Daniel yicaye hariya ibyo uvuga uti ibintu muri mu musabe byose arabikora singako ubonye aho gataye umuse mu bigori singakare ya castoni yagataye mu bishake yari yari troy ari ko ndetse bari kumva yahe majwi ntacyo bari kumva yahe majwi bari kutwumva ayu Eh. Korana bahanga ryaraje. Eh. Ikibazo kirajya kuri wowe rata. Ngewe. Akopati eh harya nazemo. Eh akanazemo. Ibibazo. Eh. Ikibazo kiragira kiti. Ni iyihe defo uzi kuri Patino? Arananze pe. Defo. Eba narakara nazi. Yarakaye nabisugo ni gute? Tubwire igihe yigeze kurakara ukibuka utera muri gari yacu avuye agakora ikintu kidasanzwe. Bakakarajyamo yago babivuganye. Twakomeje. Ikibazo ni wowe gikurikiyeho. Tubwire muri career yawe ya comedy. Umunsi wakubayeho ukabona uraraburije pe. Hafi no kugira isoni zo kugaruka kongera gukina muri bagenzi bawe. Ambayeho. Akintu wakoze kabisa ukumva wakotoye cyangwa ukumva waraburije ukavuga uti bari abaringa noneho nzabasubiramo gute okay njyewe rero bitewe n'ukuntu nibereyeho ntabwo ikintu cyo kuraburira nyine kuraburiza ntabwo njya nkunda kubigira cyane kubera ko buriya ikintu gishobora gutuma utagaruka muri bagenzi bawe ni igihe wabahemukiye cyangwa se ndawakoze ibintu uzi ko badakunda wakuraburiza bisho no kuba wababaye wowe bisho no kuba ari ikintu cyakubabaje ukumva ugiye no kubivamo hari igihe urabona muri bino bintu dukora habaho ups and down ebana hari igihe nari ntegereje hari igihe twigeze gukora byatari pese nabyita kuraburara ubwo murambwira ukuntu bimeze ebana ndavuga ati kuno kwezi bitera ukuntu twakoze ebana patina zama nk'ibihumbi nk'ijana uzi umuntu yiteguye amafaranga menshi ukabona wisika n'inkuba urumva ya icyo gihe ariko wowe sinamurenganya kubera ko bino bintu bya YouTube so ubizi ibintu bya mara PM n'ibiki se iyo byazamo ushobora kwa uploading ariko kwinjira ari ibibazo rero iyo tariki umuhungu yamaye amafaranga ntateganyaga none hari ukuntu abasore duteganya ibintu nyine uvuga ati bitewe n'amafaranga wari bumwe reka ngire Filipito wamaye isengane rero nzahita ngira gute nzimwishyura wanguriza 50 bakanyishyura kenzi urumva ebana ubukotoye byatari ebana n'umuntu nagujije nyine wamubwiye ngo ishyize nyine we urumva nagujije umuntu uvuga nituvuge nda niba ari kuri 20 yenda n'eshanu n'urugero uri bubona amafaranga ukayaka kuri 20 uramubwira ati rero byanze 26 ngomba kukwishyura ye kuri 25 bakaguhayo kenzi ebana uravuga nyine narebye kumwishyura mbona turi buserere kuruta kumwihorera oya naramwishyuye aramwishyuye ariko urumva nyine nkini cyabanje kugora byaragoye reka ngo ibanga rero umuniga w'inshuti yanjye ajya akoresha umuniga w'inshuti yanjye byamugendekeye gutyo avuga ko ku kazi bataramwishyura batinze kumwishyura
siryo banga uvugiye kuri televiziyo arari ararivuze ibazo ryo banga noa ibanga akoresha kuri abo bantu abaye yabuye ariko hari umuntu uguza no uwo muntu yambuye none abafite n'umuntu ahamagara akamubwira ati sha ati wowe niba rakwicyura ati ngiye bakora batarageraho Jewe se nari nishiwe mu byabone none ongera uko ubona abantu Stone yakabaye aguza abo bose bakurikiranya n'ikiganiro ibanga ryo kubaheza abandi n'abaheza bari kumwe ndaza kukwitera mirinda ajyakoresha uwo muvandimwe ahubwo batari batari kugira oya niye tumuziranye naje ajya mpamagara akambaza ngo wewe bari baguhembara katugiye Burete ni wowe ugiye kumanza noneho nuni nubgambe nanjye warumaze kumanza kandi okay ako sto fata moka ako sto yihangane kamwe abundi byo bintu yega mbikoresha uko utahe nana kamwutayemo reka ngiyewe ndabasi nagire nanga oya pati naga neza nuni nanaga neza okay kujya abambaze nsubira mase oya ntago usubira naba sebera gawe naga yowe nduseka Rasto mbonya no gatai ndiko habona Walai karajama Ure turebe C'est moi Kabisa kabisa Wa ngiye gutukubita kaka Kibazo la gisimbutse banyarwanda banyarwanda Ariko cyapati none nakizi nubundi ni ukuvuga icyo umukunzi yaramubwiye kugira ngo azingisha abantu ibyuma urumva abeshye nacyo nakizi No weshi umunsi aramena nk'utagatayemo akitwibwire. Bo ngaho nakivuga ugaragara. Oya nge mvuza ahantu mvuza. Akivu akoko wagiye unyomoza mu bintu bitari ibinyoma. Nawe unyomoza, nawe gyara. Sakivugire. Okay, ndiyo gafo. Oromide urabyibuka dutaha. Oromide ndabize ri kubireba. Urabyibuka dutaha. Arabyibuka. Oya ibyo byo ni nivuga ngo ngewe aka mikro. Iyo ndi gushutinga nago wenda Stone arambeshye nta muntu utarakara wenda bwo sometimes nuko reka se tubivuge ewe vuga oya abantu bagiye mu nkundo barabizi mana eh ubundi aho ni wagombaga guhera bagiye mu nkundo barabizi uko ari ku boro nyine urukundo rugustressa kurusha n'indi bazo bufite aho kugira ngo rukubere ibibazo na imeni ibisubizo ukabona ni gaze kabisa ni icupa rya gaze kundana n'umukunzi hari yaragera kunanira ajya ora yirwa kuzengurutsa abana ameze nkamuze wicaye mu mutwe wawe mbo icyo gihe byari byagenze bite sto nyibutse actions cyo nuko tutari twumvikanye hari ukuntu tuvuge oya reka nkwereke mana hari defozi yo kubakobwa nababwire pati ariko pati ntago turi kuko twakubaje nk'imuguke mu by'urukundo twakubajije icyo ni umukunzi yarakubwiye iki pati nafite umukunzi ugiye guhera ngo murabona ngo ubwongo bw'umusirikare kinguru yanje muri kuyingisha ariko uwo mukunzi we ni wujya wambara imyenda ijya kumera nk'iyagisirikare kwisobanura urumva nka polisi y'igihugu nkaho hari ibintu byizweho yitujijije okay yarakubwiye iki yarakubwiye iki tubwire cyatumye duta cyatumye oya okay nge twanashwanaga kenshi mana nese ko rero bimenyereye uwo munsi yarakoze iki yarakubwiye iki ubu wakubaze ngo 11 z'ukwa kabiri wari uri mu biki wabyibuka ari ikintu cyo special ibyuma byari he oya nuko mba nzi nyina ni nk'ubu defo bwi nyine buhora bugaruka nese impamvu wabizinze nuko ari kugusanga aka kukubitira wenda bakinyi mu kinano bakakubona nese iyi nkuru ni rukundo uri ubikintu gituma uzingisha byo nge hari nk'ikintu wenda nzi nyina kenshi twapfaga kandi ubu ngubu ni wari wese twabipfa eh mwaratandukanye ze mbo ibyo nibanga ry'akazi eh mwari mu kazi ry'urukundo sana sasa patinuzi kameze kumugabo ari byo by'umwana no no akorono singa usabanyirije kabaye okay mu byukuri nako niko muri abari zaga ikibazo cyane nako nkubeshye nakubwira ngo ndibuka ko ari hari ariko nta kibazo Stone warabyibuka rata byari bigeze reka kwibutse uranagira ngo byivugire eh ariko bwari ndamutse mbivuze ariko yagwaye uburenganzira wowe nuko umwibutse mu yaha gahinti aravishe ko uziranye na Philip Peter kuri uwo muntu muziranyeho eh nawe muze ngiye turazira ubu kwezi gutahancora kurira ndi nyuma ya behind kandi none warapiye wa Yarazimye yageze muri minus Ya ngira ngo nigiye kiri kugenda kiducika Peter muri no minsi buri gukora filme yihe pati kano kanya Bo dufite filme tutaratangaza ariko iyi no gushutingwa mu gihe tutarayitangaza yo kwerako uvubanga iraza gusohoka
turi gukora filime yitwa Karyarugo ni projet nyine y'abakozi babiri badashobotse ni Tom and Jerry y'Ikinyarwanda tuyifatanyije na Nyaxo n'aba bose nyine n'ubundi bakinamo ba Urumide ba Kemba bita mama kuzamuka ni benshi abitwa abantu uru ba Majid abo bose ubwo yo inyura kuri channel yawe cyangwa kuri channel Patino nk'ibisanzwe ugeze ku gice cya 34 34 Philippe Tandonva abari tayari ibintu nibyo bimusinziriza cyane Philippe takabisa we ntago abeshya mana nge abagomba kuba bizi cyane ni ukuvuga ngo ubwo noneho wowe niyo projet nyine uri gukoreramo kano kandi cyangwa bizi mfite projet ndi gukora hamya ko ashobora no kubizaba ariyo filme nda navuga ngo nkizemo ingufu zose zishoboka kuva natangira gukora agiye nkora projet nyinshi ni projet zaba itandukanye automatically n'izindi ziri hano hanze kwera ko turi kubona nyine filime runaka n'ubundi dukina ubuzima busanzwe bubaho ariko ni stori zaba itandukanye n'izindi zose tubona ahangaha n'ubundi ya kinyarwanda y'ubuzima ducamo y'agahinda y'ibibazo y'ibikiri urukundo yo gusebanya yo kubura byose biri kubona azaba arimo stori zose zacu nyine harimo na stori iyo stori stone atavugira ngaho niyo kubura nayo izaba irimo kuko azaba ikinira ni ukubura kubura nyine muba gutrapotinga akabura tu ubwo ngiye kuva muri filime nabyumvise ubundi boss natanya kukubwira ngo ntabwo yashoni bitangiye kukubwira ngo mfite ngo sene y'umuzimu ngo sene aho ngaho ba wavuye mota yawe byabaye ibibazo kabisa ngo mbaye nsabye imbabazi kabisa yari kuzana stories z'umukunzi oya ariko uraze kuvugira umukunzi live bose abandi babita gaciyemo nago bazi nubwo tutazaho gaciye ariko kaba kaciyemo hano kaciye muri mikoro ari bigiye kajya gucamo kakaba karabyo filime nayo tuzashobora kwisohora wenda icyunamo kivuyemo epizode ya mbere akaba ari bwizasohoka hanze yego njyewe ni nacyo kibazo cya nyuma ngiye kukubaza wahoze uvuga yuko babasanze muri gukina hanyuma wenda bitewe n'imyenda mwakoreshaga barabajyana mu bindi bihugu tujya tubona abakinnyi ba filime babahereza sometimes n'ibikoresho bigiye bitandukanye bakabahereza n'ibikoresho bimwe namwe bya gisirikare bya polisi byo kwa muganga bitewe n'ibikenewe ariko twe mu Rwanda biragoye ko ibintu byabaho ubona nta kuntu bisubiza inyuma sinema yo mu Rwanda sha sinema yo mu Rwanda ikisubiza inyuma cyo ni na byinshi kabisa ni byinshi kubera ko bura sinema ibimeze icyo kibazo tugitangirira ubu ni iki kibazo ubu ni iki kibazo ariko ni byiza muratanga ni byo fresh kuba tugisoreje kuvuga ngo wa mugani ni na cyiza cyane kubera ko buriya sinema mpamya ko ari cyo kintu gishobora kuba muri industry gisaba ibintu byose bishoboka uba ukeneye abantu uba ukeneye ahantu ho gukorera uba ukeneye ibyo bikoresho ni ukuvuga ngo bitandukane wenda no mu muziki yego ntabwo tubuce amazi no mu muziki yego birashoboka hari umuntu ukora videwo y'indirimbo ukagira ngo ni filime abanyamerika barabikora wenda ndi no kuvuga na studio muba muri kodingiramo aba ari imwe ugira ikibazo wowe rwose usanga uri bujya ahantu noneho ugasanga umuntu yagutije ibaze ko umuntu ashobora kugutiza saro ye akakubwira ngo ariko ntukamere muri saro imbere nshaka kuba ngo nguhaye kuri saro ariko singuhaye muri saro no ku handi sima nguhaye niko bimeze ngo nguhereza location akakubwira ngo nguhaye ku gipangu gusa kuko ni kenshi byagiye bitubaho tukaba turi gushutingira mu muhanda agahita akubwira ngo nyereke ibintu mwakameye igipangu cyanjye cyaje kumbi igipangu wagikoresha nka background agahita bisibisha so sinema rero isaba ngo abantu bose nyine base nk'aho babafashije cyangwa nyine bumva ibintu muri gukora ko ari ibintu n'ibintu bisanzwe kandi bikina ubuzima nyine abantu babamo bwa buri munsi noneho n'ikindi kintu gituma na sinema itera imbere of course n'ubuyobozi bwakaba bidufashamo ndetse n'ababishinzwe na minisiteri hari nk'ibintu twebwe tutagira access kandi biba bikenewe hari nka projet hano tutakora kandi abandi bakora nk'ubu hari nka filime dushobora gukora wenda tuvuge tujya tubonana nka filime zo hanze zitwa ngo White House Down hano ntiwayikora wenda kuko ntabwo tuzi ngo usibye ko White House ntabwo ari muri White House ntabwo ari muri White House wabakiniye ntabwo turi kuvuga ngo dukore nk'ibyo banza wumve igitekerezo ntabwo biri kuri mikoro nawe oya nicyo ndi kuvuga ntabwo ari ibyo bitekerezo mbese nk'ahantu urumva ko filime zerekana imico iriho uri kumva kandi iyo dushaka kwerekana ko industry ya sinema iteye imbere ni uko dutangira gukora ibyo abanyarwanda babona ko tutashobora ubu nk'ahangaha ukuntu ukora nk'uyo dukeneye umuntu tuvuga ngo ni umukire umuntu w'umukire agomba sinzi nk'ibihinde wenda tukipashe muremure ariko niyo tuvuze ngo umukire hano afite kuruteje y'imodoka nk'enye urumva n'igipangu atahamo biragaragara ko ari igipangu cya gikire kabisa rero urasanga umuntu ni umukire ari muri korora RAA
na kuroteje ngira ngo ubu ni mu Rwanda bakubonye kuroteje nago yemeye urugukamera nakaburimo ntibyemeye nubukwe ntibigishoboka kwa kundi ubukwe nka kanyombye yabukoze bazenguruka rompuye bamukamera niki nyine nk'ubu ntiwava kuguza muri kaburimbo hano ngufate nka maviyeta 3 aceho gutya niko yafata amashusho ni ikibazo nabyo ariko mufite federation ya cinema mufite n'umuyobozi mushyashya mwe muyibamo nk'ababarizwa mu gisata cya comedy cyane cyangwa mwumva gusaba abantu batatu cinema muri rusange ariko twese nuko ugibona nyine twese turi gukora bino bintu suko tudafite ibitekerezo byo gukora ibintu byagutse habwo nuko nyine haracyabureme ibyo bintu wenda niba arabavuga uvuganira abantu hari n'abantu bafite amafaranga bashaka gushora ariko ntago wayashora ahantu hari limite ntago umuntu arakubwira ngo ni ngutize etage mwishutingiremo umushutingira sino uje muri etage kuko ngora kamera mu baturanyi kandi nanjye ntabwo nshaka kugaragaza mu baturanyi nshaka gukora ibintu byanjye atagira undi muntu ubizamo utazitwaza ngo impamvu ngo ibintu byagenze neza ngo nuko nagutije ngo etage hari n'umuntu ugwa rukesha na kirwa bibwira abantu bose ameze nk'ababantu baguriza bikaba ikibazo umuntu ugutiza umwenda mwagera nk'abantu kuri TV akakubwira ngo wakwicaye neza ariko utawuca urawanduje nari uwakiriye ako kamesaje hano yego ngira ngo Peter turaza no gushimira abapati no kwereka amasaha yagiye ariko n'ubundi hari amakuru aba ari kugenda trending ari hano agenda avugwa ngira ngo nimba hari ufite amwe wayatubwiraho ariko kandi ntabwo nabura kukubwira yuko hakozwe ikoranabuhanga ry'ubwenge bukorano ndetse n'umugore wa Mobad yanze gutanga ADN z'umwana uvugwa ko ari uwa Mobad ikoranabuhanga se rirashaka gukora ibiki DJ Bob rirashaka nyine kuzajya urumva nk'uko wafata ubwonko busanzwe noneho bari gushaka gukora ubwonko nyine bukorana ku buryo bushobora no gufunksiyona nyine bugakora ubwonko bukorana bakabutera mu muntu bakabutera mu mashini cyangwa mu muntu bitewe nyine n'icyo naho bashaka kubushyira CCAI izo ngizo oya AI ziba no mu makompyuta rega AI zimaze iminsi noneho bakaba bafata ubwenge bakabushyira mu muntu tuvuga nk'uburyo bashobora kubishyiramo nka microchip ifite data udashobora no zandize bashyizemo si bya bindi se batryingaga kuri rya robo rya jano rya sofia biriya byari bitaragera kuri level ya fresh yego bashobora gushyiramo information zaha ziturutse ahandi cyangwa se bakabika ibitekerezo cyangwa se na experience umuntu yagize bakabishyira mu wundi muntu okay fresh ubwo rero nge nange nakubwira yuko urumva uyu mugabo witwa Bruce Melody akomeje kugenda akora ibintu bya hatari ku isi muri rusange track ikabikomeje kwitwara neza muri 2020 ku rubuga rwa Billboard US Afrobeat Songs ni trotty y'ama Afrobeat nyine kuri Billboard nakubwira yuko rero The Ben akiri mu gahinda ko kubura nyirakuru witabye Imana gahunda zo kumushyingura nkaba numva zizaba ku wa gatandatu ikintu kizatangira ku munsi wo w'icyumweru gitaha ku wa gatatu yego makuru ya nyuma kandi nakubwira yuko ku munsi w'ejo Ariel Ways yifatanyije n'abaturage bo mu murenge wa Kigali mu muganda wabaye yakoranye na Talajirwa akaba ari umuganda yakoze ndetse aririmbira n'abaturage anababwira yuko azakoresha ijwi rye kugira ngo ateze imbere umugore cyane ko nawe yavuze yuko abarizwa muri icyo gisata ni amakuru menshi ariko kandi imbuga nkoranyambaga zacu ziba zigiye gukomeza gukora kuri website ni y3@thechoice.com thechoicelive.com ndetse no kuri Instagram ni The Choice Live ariko kandi na gahunda z'Isibo TV ziba zigiye gukomeza ngira ngo twese twafata umwanya tugasoreza aha ngaha tugashimira ekipe tekinike yadufashije tugashimira Brenda DJ Mu Phil Peter ndetse n'abatumirwa baciye hano Patino badufashije kuri social media Fabulous no ku mafoto DD Studio bakorera hano mu mujyi muri etaje yo kwanda amagi mwabagana kugira ngo wabafotore neza uramutse ufite ibirori bigiye bitandukanye wagana DD Studio kuri Instagram wabasha kugira ngo urebe details zose reka dusubire ku munsi wa kuwa kane Babu Rwanda blessings.